amagambo barabasebya baravuga n'indaya bakaba babwiye ngo baratwite ariko ugategereza ko umuntu abyara ugaheba ari bigeragezo wenda byo kugira ngo babasebye gusa babambikurubwa babatesha agaciro ariko nta muntu nigize mbona ajya kwa muganga kwivuza inkovu y'uruvugo nta muntu nabwabone rwose ufite igisebe abwira ati dore iki gisebe ubona kwiva iki hano kuitama no kubera umuntu yamvuze rwose bivuze ngo rero abantu bavugwa ushobora kuba bakuvuga ibiri ukuri bashobora kuba bakubeshyira ihangane komera hahirwa ihangane mugerageza kuko namara kwemera azahabwa ikamba ry'ubugi igihe utaremerwa rero uracyari kumunza karimo mukicura ririmbye avuga ngo iyo umuntu ari mu bibazo niwe bavuga iyo ari umukene byabara urumva rero akarusho ngo ikirenga gukandagiye ngo uravuga ngo banya kuwanga ibirenge byanyu biri hejuru y'ibyanyu urumva rero basobanurire yego ariko yaririmbye indirimbo igineze zivuga ngo Imana ibikoze vuba nambe nubu uko biri birutambere uko biri kose birutambere nubu birutambere rero uko natangiye itangiro riba rito ariko umuntu agenda yarushaho kwegera Imana akarushaho kugenda yarimwungura ntago ari ukuntu ari imeze shati nk'ise mu mibyizi nari gutinyuka kuyambara none Fresi ujya kujya muri studio bwa mbere wari ufite angahe n'umuntu wagufashije cyangwa niwe wagiyeyo ufite amafaranga umuhanuzi yigize yampanurira arambwira ati Fresiye mukozi w'Imana mbonye Imana ituzaba nari nyiri Bugesera ndi ku mudugudu ukennye udafite ibicurangisho ndabyibuka natangiye ndirimba bamvugiriza ingoma y'uruhu ndangije umuhanuzi arambwira ati mbonye ujya uri kuri televiziyo ati mbonye ujya muri studio mbona wambara ekuteri urimo usohora indirimbo z'amaudio natekereza ndavuga atari ko uyu muhanuzi tinuko aba umuntu w'umukecuru ari umuntu ukuze ujya kujya muri studio bwa mbere ni ihe ndirimbo hanze nahereye ku ndirimbo yitwa Igitunguru indirimbo izwi n'abantu bari mu Rwanda bose no hanze yarwo ariko mu Rwanda ho ngira ngo abantu benshi barayizi njya numva n'abana bari mu mugongo gitunguru andi pavuro na seleri pavuro habaye iki byari byageze twari kubona abahanzi zawe na nkakana kayaguserereza yakugirira nabi cyangwa se wenda yaguhemukira ugahita umuhiririmba ugahita uririmba indirimbo yo kusa nkaho umwishyuye yo kumubwiriramo indirimbo rero uburyo yaje mu buryo bw'ubuhanuzi yego wenda ushobora kuyumvira mu mubiri akenshi iyo ngiye kurimba ahantu nkavuga ati ngiye kubaririmba indirimbo yitwa Igitunguru buri wese atakangarana se indirimbo muri gospel habamo indirimbo y'ibitunguru mbese abantu ukabona bafite amatsiko yo kumva indirimbo Igitunguru bitewe nuko naririmbye ari mu buryo bw'ubuhanuzi Imana impaye kugira ngo mbucishe muri iyo message y'indirimbo nk'iyo ngane n'abanyamakuru nk'uko twakoranye ikiganiro basha kubasobanurira Igitunguru aho byaturutse njya kuyihimba nyandika indirimbo nayise Ikigeragezo ariko hagati aho producer bitewe n'abahanzi benshi bagiye bamuca imbere yumvishe mu ndirimbo zose yakoze arubwa mbere yumvishe ijambo ryitwa Igitunguru mu ndirimbo ya gospel ako kantu kahita gatuma ayibatiza agiye kuyinsohorera isohoka muri studio yari audio ayandikaho ngo Igitunguru by Fresi nanjye kandi numva ntacyo rintwaye birese Igitunguru Igitunguru ngo numve kurutse cyangwa nsuzuguye ndaryemeye n'izina ry'ubuhanzi hari ukuntu Imana iguha message ariko ikayiguha bitewe n'ubuzima uhagazemo we ubwo ubuzima rurimo muri iyi minsi bwari sawa ni waruvuze ngo abahanzi ngo arigenga umuntu ngo ahimba indirimbo ngakurikije wenda ku muntu wamubwiye nabi ngakavuga akabona uburyo bwo kumubwira bigoranye ariko akabatereka mbicishe mu buryo bw'indityo n'uwaguhemukiye runaka kugira ngo umubwire umwumvishe ariko nizera ko ntago byoroshye guhimba ubuhanuzi rero Imana yaransuye iranganiriza impamagambo numva ijwi ryayo tubaha ikaze mwese mukurikiye channel yitwa Iramiro TV ndetse na Fresiye TV Fresiye Hakizimana Gitunguru hanyuma turagusohoje amen turabona ukeye tabikirije mu izina rya Yesu amakuru mfite nuko uri umuramyi ukaba muvuga butumwa byose ibintu byose urabikora ko niko kuri kandi Imana yaraguhamagaye witabye Imana uri muzima amen hanyuma Fresiye amakuru y'iminsi turaho turashima Imana tumeze neza turahimbaza bese mu rundi nibavuze ngo ego turigumeje ni impore okay bakahita bango ego ni mwirambire ni mwirambire turambane twese hanyuma Imana igumugisha harya witwa Gitunguru Gitunguru Serena Pavuro aho
hanyuma Felicien turagushimiye ko waje kwiramiro TV kandi no guca kuri Felicien Hakizimana. Ku bantu b'abanywanyi bawe nyine bagomeza bakore subscribe, bakore share, like, comment. Hanyuma Felicien tujye kubana ni mu ntoki. Felicien mugiye kubana n'umuramyi nkuko twatangiye tubivuga. Uramya mu guhimbaza Imana, curanga, tubwiriza mu buryo bwose. Rero nkaba ndi umugabo mfite umudamu n'abana batatu. Uyu mugabo ufite madamu n'abana batatu. Hanyuma Felicien ubwo n'abantu b'abanywanyi bawe cyangwa se inshuti zawe bagende bakore subscribe, share, like, comment, basangize n'abandi. Felicien uyu munsi uraturirimba cyangwa uje tuje kuganira? Ndabaganiriza gusa kubera amaze iminsi nkora umurimo, umva nananiwe mu gatuza ntameze neza kandi n'ejo mfite ivuga butumwa. Nshobora kutaririmba cyane ariko hamwe no kutabatera amatsiko naza kubaririmbira akantu gatoya, ariko nyirizina tugiye gusa nk'abaganira ku kiganiro cy'urugendo rw'ubuhanzi. Felicien uvuka he? Mvuka mu Bugesera. Mu Bugesera hafi ku kiyaga rwose ureba ku Burundi, hafi ya za Kirundo, za Ngoza ujya wumva. Mu Bugesera ku Rubuga. Nawe uko nagiye bakama amafi uzi kuyarya? No kuyaroba ndabizi ubwo uretse no kuyarya. No koga urabizi? Cyane. Nagiye bampa amafi rwose ndarya. Bo nabonye ari ukuntu bayarya nubwo nanjye iwacu ariko mazi, ariko nabonye ari ukuntu bayarya rwose ukabona. Ba Petero rwose. Hanyuma ubwo abantu bahari mu Bugesera, Felicien n'uyu nguyu wandi muzi. Hanyuma Felicien avukana n'abana bangahe? Vukana n'abana bangahe? Vukana n'abana 8 ariko turiho turi 7. Yego. Umwe yitabye Imana yagiye mu ijuru. Yego. Yego. Hanyuma undi yigiriye mu ijuru niko arimo tubwira. Yego. Imana imwakire gomeze kubiruhuta ukore idashira. Imana yaramukunze kuturusha. Yego. Byakire nta kundi mu isi niko biba. Mu isi niko biri niko umuririmbyi aririmbye. Hanyuma Felicien iwanyu niwe mukuru? Ni Gefura. Yego. Ni nawe washatse? Oya n'abandi barahari bankurikira, hari sister wanje nkurikira, hari umuntu wanje nkuri nawe ukurikiraho. Ku mbyaro ya 4. Nawe yarashatse. Bose abo ko ari 2 barubatse nabo barashatse barafite n'abana. Imana igomeze kubakomereza urugo. Hanyuma Felicien no tujye kubana ubwo nyine murumva iwabo ni hano ko mu Bugesera. Hanyuma Felicien ujya kujya muri studio bwa mbere ni ihe ndirimbo hanze? Nahere ku ndirimbo yitwa Igitunguru. Igitunguru ngira ngo ni indirimbo izwi n'abantu bari mu Rwanda bose no hanze yarwo, ariko mu Rwanda ho ngira ngo abantu benshi barayizi. Njya numva n'abana bari mu mugongo Gitunguru. Andi pavuro na seleri. Pavuro na seleri. Ibirungo byose bibe byuzuye. Yego. Hanyuma iyo ndirimbo wayihimbye hari habaye iki byari byageze twari kubona abahanzi Tuange indirimbo wenda nuza wenda nkakana kayaguserereza yakugirira nabi cyangwa se wenda yaguhemukira ugahita umuhiririmba ugahita iririmba indirimbo yo kusa nkaho umwishyuye yo kumubwiriramo ugasanga nyine indirimbo zabaye incyuro. Wowe iyi ndirimbo byagenze kugira ngo uyihimbe? Indirimbo rero uburyo yaje mu buryo bw'ubuhanuzi. Yego. Wenda ushobora kuyumvira mu mubiri akeshi yongeye kurimba ahantu nkavuga ati ngiye kubarimba indirimbo yitwa Igitunguru. Wese atakangarana se indirimbo muri gospel habamo indirimbo y'ibitunguru, mbese abantu ukabona bafite amatsiko yo kumva indirimbo Igitunguru. Bitewe nuko naririmbye ari mu buryo bw'ubuhanuzi Imana impaye kugira ngo mbucishe muri iyo message y'indirimbo. Niyo ngane n'abanyamakuru nkuko twakoranye ikiganiro basha kubasobanurira Igitunguru aho byaturutse. Njya kuyihimba nyandika njya no muri studio indirimbo nayise Ikigeragezo. Ariko hagati aho producer bitewe n'abahanzi benshi bagiye bamuca imbere yumvishe mu ndirimbo zose yakoze. Aruga mbere yumvishe ijambo ryitwa Igitunguru mu ndirimbo ya gospel. Ako kantu kahita gatuma ayibatiza. Agiye kuyinsohorera isohoka muri studio yari audio ayandikaho ngo Igitunguru by Felicien. Yego. Ubwo riba riramfashe gutyo nkuko hari ba Felicien ifi yawe na ba Felicien nandi mazina wenda yiyongeraho ku ruhande. Ubwo nanjye nuko iryo zina ryamfashe rya Felicien Gitunguru nanjye kandi numva ntacyo rintwaye. Felicien Gitunguru Gitunguru ngo numve ko ntutse cyangwa nsuzuguye ndaryemeye. Ni izina ry'ubuhanzi. Ni izina ry'ubuhanzi cyangwa se ry'akazi ukora k'Imana. Hanyuma Felicien
ni byiza cyane. Hasi indirimbo wagiye kuyihimba, hari ukuntu Imana iguha message ariko ikayiguha bitewe n'ubuzima uhagazemo. We ubwo ubuzima rurimo muri iyi minsi bwari sawa? Bo ntabwo hari ukuntu wana mugani waruvuze ngo abahanzi ngo arigenga umuntu ngo ahimba indirimbo ngakurikije wenda ku muntu wamubwiye nabi ngakavuga akabona uburyo bwo kumubwira bigoranye, ariko akabatereka mbicishe mu buryo bw'indirimbo. Buriya ushobora guhimba ibinyoma cyangwa ushobora guhimba inyuro bitewe n'uwaguhemukiye runaka kugira ngo umubwire umwumvishe, ariko nizera ko ntabwo byoroshye guhimba ubuhanuzi. Rero ntabwo narahimbye, ahubwo Imana yaransuye iranganiriza impamagambo numva ijwi ryayo imbira kuri indirimbo yitwa Igitunguru. Hari ukuntu abantu basenga Imana ibaha amasezerano, kandi twarimo turimo tuvuga ngo ya Mana yabivuze iraje ibisohoze, kuko ni Imana ivuga yarangiza ikanasohoza. Dufite n'ibihamya, hari ibyo Imana yagiye itubwira irabisohoza. N'ubu no kuba nicaye kuri iyi kamera ndi kuri iyi mikoro turi kuganira nuko hari Imana isezerano ryasohoye mbere kweri wegeje hafi igiturisho ngira ngo twashyiramo n'ituro. Ziko ryasohoye rwose. Ibintu Imana isohoza abantu ntibanabimenye cyangwa ntibabiha agaciro, ariko ibintu byinshi Imana buriya hari ibintu tujya tuyishyuza byaranasohoye ubwo ntitubimenye. Ese niba yamwegezanye icazanye n'abakomeye, hari abakomeye barenze umunyamakuru nkawe twicaranye. Ntaba hari rwose, ntaba hari kweri. Nyuma rero naje kuvuga ngo mu bantu bavuganye n'Imana hari ubuhanuzi Imana yamaye muri iyo ndirimbo ku gitero, ndumva ari igitero cya kabiri. Kiravuga ngo reka se nkukiririmbaho gato ubundi nite nanagisobanuraho. Yego. Hari icyo namenye kandi kiruta ibindi, Imana ikubwira ibyiza maze ukabona ibibi, ariko impamvu yabyo kuba ari ukugira ngo ibibi nabyo bibona akazi ko guharura inzira ibyiza bizanyuramo. Ihangane suko bizaguma n'isaha Imana itaragera. Haleluya, amen. Bo shatse kukubwira iki rero, we munyamasezerano wicumuzwa n'amasezerano. Akeshi imvugo y'Imana irazimije iyo twe tuyakire cyangwa se tuyumvishe, tubifata nk'ibyoroheje cyangwa se tukabifata nko mu buzima busanzwe, ariko imvugo y'Imana yazimije. Akeshi Imana ikubwira ibyiza wanagize ukabona ibibi. Uzi ko ujya gusenga Imana ikavuga ngo ndakugaburiye, wagera mu rugo ibintu bikifunguka mara iminsi 3 waramanitse imbabura, ariko ntibikuraho umugambi w'Imana ko icyo yavuze itazagisoza cyangwa se ko itakugaburira. Rimwe na rimwe agiye kubwira ati mwana wanjye ndakwambitse mugire neza ndakuzamuye, wagira mu rugo twenda warufite imbere ugasanga zaturiye cyangwa abajura baducanyo, mbese ugasanga usigaranye ya yindi wagiye wambaye gusa, ukibaza ukuntu uzajya mu ivuga butumurinze kujya gutira ukumva biguteye ipfunwe, ariko ntibikuraho yuko Imana yavuze yego kizasohora. Amen. Rero ikubwira ibyiza warangiza ukabona ibibi, ariko ibyo bibi nabyo umva ubuhanuzi burimo bukomeye cyane nakunze rero. Amen. Biba bije guharura inzira aho ibyiza bizanyura. Nibyo. Amen. Irakubwira ngo ndakubakiye, iyo wari uri mukodesha wagira mu rugo nyirinzu ati inzu yanjye umunsi ugomba kumpa inzu yanjye, ntabyo kuvuga ngo ngiki ngo mpiriave ugomba kumpa yanjye. Felicien ntaguciye mu ijambo, nanjye ni umunsi Imana igeze yambwira ko inyambitse, hari umuhungu twabanaga ariko ntawe ndibuze kumuvuga izina, hanyuma ntashye mu rugo nsanga yishatse wanamuvuga ko n'ubundi abanguye umurozi bwa cyangwa kumara ku rugo. Nageze mu rugo nari nkiri umusore, ngezeho nsanga yazinze twenda twanye twose yari afite yatujyanye. Ndibaza Imana niyo yavuganye nanjye. Nk'aba bantu bari guhura n'ibi bigeragezo nk'ibi twababwira iki? Kari igihe wenda ashobora kuva gusenga akabona intambara nibwo zikomeye cyangwa se nibwo zikaze, ibigeragezo nibwo bikaze, akava gusenga wenda atarafite n'akazi yagera ahubwo naho yaracumbitse akamubwira ati rero turabona tutakomeza kubana uri umushomeri igendere. Aba bantu twababwira iki? Aho ntibashobora kuba wenda bari kuvuga ko atari Imana yavuganye nabo. Abo bantu rero turabagwije, ariko najya ngo mbahumurize mbakomeze. Imana twizeye ni Imana isubiza. Yego. Kandi ibibi byose bitugeraho ntabwo byose ariko bituruka kuri Satani. Hari n'ibyo Imana yemera ko bitugeraho, mbese tukamera nka Yobu. Yobu niwe wageragejwe. Iyo usomye mu gitabo Yobu yanditse cy'amateka yiwe, uburyo yageragejwe na Satani yamusabye, uburyo yarwaye akajyaho yishimisha urujyo, uburyo amatungo yamushizeho abana bakamushiraho bagapfa, ariko buriya yugenzuye neza Yobu yari umukiranutsi Imana imwirahira. Uyisomye ijambo ry'Imana rikubwira yuko Yobu yazize icyo bita agatsi, mbese akarengane. Numva nimba Imana yaramwirataga ko ari umukiranutsi,
wavuga ngo kukiyemeye karenganwa cyangwa se kukiyemeye ko ageragezwa. Rero bivuze ngo ntago Imana yemera ko tugeragezwa kubera ko itwanga. Yego. Bishobora kuza nyine nk'ibya Yobu natwe bikaza ari agatsi harimo no kurenganwa. Ariko atari kuvuga ngo ni shitani. Yego. N'Imana yabigizemo uruhare bitewe n'ikigambiriye ko uzatangariza abanyarwanda n'isi yose uburyo Imana igira neza. Yego. Okay, ubwo abantu bari guca mu bigeragezo nibakomere ko Imana izabagira neza. Yewe naragenzuye nkora ubushakashatsi. Hari abantu bagiye bahura n'ibigeragezo by'amagambo barabasebya baravuga n'indaya bakaba bababwira ngo baratwite ariko ugategereza ko umuntu abyara ugaheba. Ari ibigeragezo wenda byo kugira ngo babasebye gusa babambike urubwa babatesha agaciro. Ariko nta muntu nigize mbona ajya kwa muganga kwivuza inkovu y'uruvugo. Nta muntu nabwabone rwose ufite igisebe abwira ati dore iki gisebe ubona kwiva icyo hano kuitama no kubera umuntu yamvuze. Iki kintu nakigenzuye rwose bivuze ngo rero abantu bavugwa ushobora kuba bakuvuga ibiri ukuri bashobora kuba bakubeshyira ihangane komera hahirwa ihangane mugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugi igihe utaremerwa rero uracyari ku munzani shikamare komera. Ubwo rero twaturimo karimo mu cyiciro ririmbye avuga ngo iyo umuntu ari mu bibazo niwe bavuga iyo ari umukene byabara. Urumva rero nibakomere yari akarusho ngo ikirenga gukandagiye ngo uravuga ngo banya kuwanga ibirenge byanyu biri hejuru y'ibya. Urumva rero twabakomeza twabwira ngo nibakomere. Hanyuma Felicien wowe nuko wari umeze nta bintu Imana ahinduye cyangwa utanya guhimba izo ndirimbo nuko wari umeze wari ufite agasura kameze gutya nako gashati kameze gutyo bimeze gutyo ko mbona uyaga nuko cyane nawe wari umeze. Ariko rari imwe yo mu mujyi wa Kigali wenda si ngombwa kwivuga izina umwuka basobanurire. Yego. Ariko yaririmbye indirimbo igineze zivuga ngo Imana ibikoze vuba. Undi yaravuga ati nambe nubu uko biri birutambere uko biri kose birutambere. Rero uko natangiye itangiro riba ari rito ariko umuntu agenda yarushaho kugera Imana akarushaho kugenda yaguka Imana imwungura ntago ari ukuntu ari imeze. Shati nk'ise mu mibyizi nari gutinyuka kuyambara. Turashize. Ndetse ari natashye nagiye mu materaniro ariko mu mibyizi ntago nakwambara ishati nk'iyi ngiyi ntago byabaga kiragiye. None Felicien wari ugiye kuvuga hari akandi kantu ugiye kuvuga ariko ntacyo guza akavuga utaha. None Felicien ujya kujya muri studio bwa mbere wari ufite angahe n'umuntu wagufashije cyangwa niwe wagiyeyo ufite amafaranga? Yewe uwo muhanuzi yigize yampanurira arambwira ati Felicien mukozi w'Imana mbonye Imana ikuzamura. Tujye nayo nyiri Bugesera ndai ku mudugudu ukennye udafite ibicurangisho ndabyibuka natangiye ndirimba bamvugiriza ingoma y'uruhu. Ndangije umuhanuzi arambwira ati mbonye ujya uri kuri televiziyo ati mbonye ujya muri studio mbona wambara ekuteri urimo usohora indirimbo z'amaudio natekereza ndavuga atari ko uyu muhanuzi nuko aba umuntu w'umukecuru ari umuntu ukuze yaba nk'umwana